Hello, it's your girl Esther Muhozi with the Meetup. Nkuko bisanzwe rero RBA cyangwa se KC2 tubagira ikiganiro cyitwa The Meetup aho duhuza abahanzi ndetse n'abafana babo. Uyu munsi rero dufite abakobwa beza cyane Ange na Pamela. Uyu munsi hari umudamu ubakunda cyane, ubakunda byahebuje. Uyu munsi rero twaza kubahuza kugira ngo turebe ese uwo mudamu nabona araza kwiyumva gute, ese bo Pamela na Ange niba mubona baraza kwiyumva gute. Turi kumwe nabo rero aka kanya, reka tubakire. Muraho neza? Amakuru yanyu murasa neza cyane. Nibwo bwa mbere murakoze cyane. Nibwo bwa mbere nabona impanga zisa pe. Usko tudasa? Mu by'ukuri ntabwo twahura ngo mumenye ngo ni wowe Ange cyangwa ngo ni Pamela. Usije ko mwambaye imyenda itandukanye, nahise mvuga ngo wambaye orange ni Ange, wambaye pink ni Pamela. Mumeze neza? Meze neza. Muravugira icyarimwe? Niko cyarimwe tuvuga ijwi rimwe cyo kora ngaho ho nakutandukanye nabwo bishoboye. Yego, ndabishimiye cyane. Turishimye cyane. Mwakoze Ewana muri impanga kabisa. Tuvugira icyarimwe. Muri impanga mu by'ukuri. So mwakoze kumva ubutumire bwacu. Umudamu rero tugiye kurebana umudamu bakunda cyane. No kuvuga ngo we yahoze abivuga inshuro nyinshi uti mbonye bari abakobwa mu by'ukuri byashimisha cyane. Meetup rero nikibereyeho no kuvuga ngo turavuga uti reka dushake abo bantu ko abashatse namwe muradukundira muremera turabashimiye. Aha, icyazo rero mfite ese gakuru ninde? Mukuru ni ngewe. Umukuru ni wowe? Okay. Ubwo turahera ku mukuru. Iyo wumva ko hari umuntu ugukunda, umuntu ubakunda mwembi, ukunda uburyo muririmba indirimbo zanyu za gakondo, umuntu w'umumama mukuru, ubyumva bimeze bite? Cyambere nyine umva n'umugisha udasanzwe. Umugisha udasanzwe kumva hari umuntu ugukunda. Ubishimira Imana. Tubishimira Imana nyine tumvisha ko hari abantu badukunda pe. Ni ibintu urumva abantu benshi barimba gakondo n'iki byose akumva ko Ange na Pamela ndabakunda cyane bikabije. Uba wumva nyine ntacyo wabinganya nacyo buretse gushimira Imana gusa. Yego, amazing. Hanyuma butoyi. Nanjye byumva neza ibintu babishimishije vraiment. Abantu benshi nyine barabitubwira. None kumva umuntu mama adukunda mukaduhamagara kubera icyo kintu ngiye numvisha binejeje ku bwanjye cyane bikomeye. Yego, ni byiza cyane. Hanyuma nashaka kwaza ese gakondo mwayitangiye gute, mwayitangiye ryari, ninde wabwiye undi tureka ubundi ibintu tubikore? Ni ngewe kuko urumva njya nkunda gutera kandi usanga avuga ngo mvuka naje ndirimba ko ninjye mukuru. Pamela noneho nawe mu kuvuka bwa kabiri aza yikiriza. Urumva twabitangiye turi bato cyane. Dufite hafi nk'imyaka 12. Tugeze muri secondaire nibwo twatangiye kubigira nk'umwuga. Turaririmba, dutangiye kuririmba mu marushanwa, bagenda tuzamuka n'utangira kuririmba noneho mu bukwe. Njya kuririmba mu bukwe, abantu baratumenya bizamuka gutyo. Amazing. Indirimbo gakondo ni indirimbo cyane cyane ihagararira umuco nyarwanda. Kandi akenshi abantu urubyiruko rw'aka kanya akenshi abari muri bino bintu bindi biri foreign etc. Mwebwe kuba mwarimvishemo iyo calling, uwo muhamagaro kuba ngo ni gakondo ni ikinyarwanda tugomba kuririmba. Ndashaka gusobanukirwa uburyo byaje. Okay, tubitangira n'ubu twatangiye turirimba ko kundi mu primaire baba barimba bashaka harimo itorero ry'ikigo. Noneho nkabona ni byiza cyane ariko birimo abantu bakeya. Bavuga nidutangiye njye nkavuga nkabwira Pamela nidutangira bino bintu tuzaje mu bintu bya hip hop cyangwa ibiki byose tuzaje muri gakondo. Noneho tugira n'amahirwe tuza gukora amarushanwa twari buririmba muri concert ya Sere Kayirebwa, baza kudutoramo ko tuzaririmba na Sere Kayirebwa. None Sere Kayirebwa tuba muza cyane tubumwe cyane. Agomeza tubwira ati ntihagire ibindi muzaririmba mugume muri gakondo. Tuza kujya no mu twize ku college Nyamihigo Gisenyi, animatrice wacu animatrice Kaita. Urumva nawe tubaga hafi cyane. Abati nta bindi mugomba kujyamo, ndabibutsa ko nta bindi mugomba kujyamo, badukundisha no gakondo cyane. Mbona none ko tuba turi kumwe na Sere Kayirebwa. Sere urumva yaravuga ati nta bindi ni gakondo nibyo bibabereye abantu bose, nta bindi ni gakondo. Natwe urumva nyine harimo abantu bakeya n'iki
none tubiririmbye tubona abantu barabikunda cyane no kubyakira cyane nta bindi twavanga ubwo rero tuguma muri gakondo gutyo genda hazamo n'abandi bantu n'iki byose biraguka. Nice. Hari interview nabonye mugiye mwari mwatumiye kujya kuririmba i Burayi ku nshuro yanyu bwa mbere, muvuga ko kuba mugiye kuririmba n'abantu batari abanyarwanda gusa harimo n'abanyamahanga. Ese mubona byakirwa gute? Barabikunda cyane ntibabyumva, ariko nk'ubu ejo twakoze igitaramo mu Budage, ubwo hashize nk'icyumweru by'umweru nka 2 tuvuyeyo, ariko twarimbe abayirabura barimo bari nka 2, abandi ari abazungu gusa, ariko ubona bishimye babyina babyakira neza vraiment barabikunda pe. That's so nice. None utera ninde wikiriza ninde? Twese turatura ninde utera koko. Tubona byikora umwe akajyabona uteye byikora nta duhagapera ntabwo muraducika. Neruye nsimbagiza rusengo, neruye nsimbagiza rusengo, ngo nsanganye ibisabo n'ingongoro, imisambira higa mu rukerera, ikondera itsikimba ndumbiko berikangura twese, amata y'impamba habwe muhorakeye, amata y'impamba habwe muhorakeye. Amazing. Iyo ndirimbo yacu. Oh wow. Ni nziza cyane. Icyo kinyarwanda kibaye. Ikinyarwanda duhimba amagambo, ariko mbere kugira ngo dusohore indirimbo tubanza kohereza Cecile akavuga muvane mibi mushyire mibi muvane bakadufasha muyango. That's amazing. No kuvuga ngo umva murakunzwe cyane, mufite amajwi meza cyane, n'uyuma murumva kugira ngo abakunde nuko hari icyo yababonyemo antuka. Rero aka kanya tugiye kugenda kumureba, ari ahantu akorera muri office yiwe, tugiye kugenda tujye kumureba tumutungure. Ndumva ndi excited kureba se biragenda bite, arifata te ibintu nk'ibyo. Ubwo muramutekereza karimbo muraza kuririmba mwinjira. Ndabizeye kuko amajwi yanyu rwose birandenze. Alright, sawa rero tugeze. Ngeze mundu zanje we, ngeze mundu nazanye, ngeze mundu nazanye muzake. Ndumva mfite ubwoba. Izaje ziturukisha ngwinose rukundo, ngwino joro ry'inyange, nateguye isimba ngo ngusige hose, inguririmbi isanzu rensendereze nsinde, mbwira rukundo inzira yose waje, urumuri rwazuba inageze muyenye, ikwimirase yaryo ikuza kungeraho, ngwino rukundo mazumohera n'ubwuzu, ndehu bwiza ibwuzuye uruhanga, ibwigunze hose ineza iragwirana, ngwino rukundo, ngwino si
ryaka kurusha izuba iryaradengiye inyambi ikwiye mwiro ngwino rukundo Hello, Asia. Give me a hug. What's up? You have a problem with me? At least you cried. Meetup rero ni iki ngiki ibigamije n'uyu nguyu rero arabakunda cyane murishimye yego muranasa uko twababwiye kare dutangira twabwiye ko hari umumama ukunda Pamela na Ange cyane. Umumama rero yitwa Uwera Clarisse, tumusanze ku kazi ntabwo yarabizi mu by'ukuri, yari yabeshwe yuko agiye kugira ikindi kiganiro akora afata, tumuguye gituma nkuko mubibonye yishimye cyane, amarira yaramarira. Mbese iki kiri cyo Meetup ibigamije ibigenewe. Rero aka kanya tugiye kohereza umwanya baganire, turatangirana abakobwa bacu mama wacu akunda cyane Ange na Pamela, batubwire uko byagenze muri make kuba bisanze ahangaha, ndetse niba n'ijambo byo kumubwira bari mubwire. Ni karibu. ko twisanze aha batubwiye ko ari umuntu dukunda cyane, badusaba ko twaza twisanze ahangaha. N'ikidushimishije ni ukuntu dusanze, ahubwo nangize ngo ni Pamela wicaye ahangaha tunasa turishimye kukubona cyane cyane. Twakugeneye impano. Murakoze cyane. Iyo umuntu atunguwe ntabwo aba afite amagambo yavuga, ariko ndishimye cyane kandi ndagushimiye. Umwana mwiza. Ntabwo nigeze sobanukirwa ibintu banzindukirijemo kubera iki pressure yose, ariko kubera ko umuntu agomba kubaha akazi, ndavuga ngo reka trying, batangirana rehearsal bashyiraho pressure nyinshi, ndabikora. I did not expect. Ariko nkunda Ange na Pamela cyane cyane. Nkunda ukuntu mwikiranya, nkunda ukuntu muririmba, nkunda ukuntu muri abanyarwandakazi. Ndabikunda, ndabifuriza amahirwe mu buzima. Murakoze kubaha iki kintu umutima wanjye wifuzaga igihe kinini cyane. And I thank RBA. I think ni opportunity nziza cyane kuba muri iyi environment, ugahura n'abantu bashobora kugufasha gusubiza imvamutima zawe n'ikintu wifuza. Yewe ntabwo nateguye gift, ariko ndabakunda. It's my first gift. Umutima wanjye urabakunda cyane, ndabakurikirana cyane. Nyine ni aba mu birori, yaba ibintu byose mukuru ndabikunda cyane. Yego, ariko nkunda kurushaho ko muri abanyarwandakazi bafite umuco. Muzabikomeze. Very much. Mwakoze. Inyange muhorakeye uhabana twanganaga muramukije ntera hejuru umugeza nuriye mbinyami ibwangendo ikizihiza buranga wari ibiganza bigabamariza wari umubyeyi tukagusanga inongere ngire n'ikaramu kuranye ituze nke ukuranye ituze nke ukuranye ubwiye
reku unakunwe nukurura bikwiye ngeze mu by'ukuri biba byiza cyane iyo uhuye n'umuntu akakubwira uti nkunda aba bantu cyane yabivuze muri blague nago ari ibintu yarazi ko byashoboka ariko nagataye mu matwi ndishimye cyane rero kuba byakunze abakobwa ukunda cyane bakatwumvira bakaza kagutungura ndetse ukabonye ko utunguye cyane ndetse n'indirimbo zabo zimwe uruzirimbanye nabo byiza cyane murabona ko basa bose ntabwo akiri impanga baye triplets turishimye cyane rero murakoze cyane kubana natwe ni RTV KC2 RBA mukoze mugire ibihe byiza bye bye